rubanza rwa Bishop Rero Harerimana Jean Bosco rwashyizwe mu muhezo bitewe n'uko hari buvugirwamo ibijyanye n'imyanya ndangagitsina. Abari mu cyumba bimyoje batingondo bitewe n'uko umushinjacyaha yari amaze kuvuga ko hari ibyo abakuru biri buvugirwa aho ngaho. Umushinjacyaha yabwiye urukiko ko urubanza rurimo imico mbonezabupfura bityo asanga urubanza rukwiriye kubera mu muhezo. Umucamanza abajije Bwana Bishop Rema Jean Bosco n'abamwunganira babiri bavuga ko nta kintu bibatwaye kuba rugiye kubera mu muhezo, ntacyo bitwaye, nta kibazo gihari. Fade mukomere cyane, turashima gitari. Merci beaucoup. Ati ntacyo bitwaye. Bishop Harerimana rero agiye kuburana ku bujurire bwatanzwe n'ubushinjacyaha nyuma byo kutanyurwa n'umwanzuro w'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro. Mbibutse neza ko kwa 31 Mutarama nako ukwakira 2024 nibwo urukiko rwategetse ko Bishop Harerimana Jean Bosco n'umugore we Mukansengiyumva Jeanne barekurwa by'agateganyo. Nasoza izo manza zindi se byibuze ari buboneke cyangwa se ari bugaragare. Mucamanza ati kanjye kubabaza. Maitre ati uri umucamanza ni wo uyoboye iburanisha, ni wo ukwiriye gufata umwanzuro. Maitre akomeza kugenda, ndabyita guteranya amagambo, ndabyita kugenda avugana n'umucamanza ariko ameze nk'aho batumvikana. Umucamanza ahita akora icy'itegeko rigomba gukora, aravuga ati Maitre icara noneho urukiko rutegetse ko wicara. Maitre ati yagutse ngo sawa nyine ndagiye. Birangira umumetero ageze gute yicaye. Mu kwicara umwanditsi w'urukiko yahise asohoka ajya muri sale ya gatatu kuganira n'uwo mushinjacyaha. Abenshi muri twe nk'abanyamakuru twatwegeranye n'abandi bantu twegeranye bumvaga urubanza twumvaga ko byanga byakunda ari ukurusubika rukazaho ku wa kane, ariko umwanditsi w'urukiko yavuyeyo araza aganira n'umucamanza. Kuganira bafata umwanzuro w'uko ku isaha ya saa saba n'iminota 40 aribwo ruri buze kuba. Ranzi, yes you know it's your boy P Onika Suez. Majoka shima kamba suza, manaho mugisha kandi ikomeze ibarinde. Ni Free TV Rwanda, shimura kwese bahora mu byo ukora byose. Aujourd'hui tout de suite à ce moment at this moment. Ndangaha ku ngoro y'ubutabera y'urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge, turi mu karere ka Nyarugenge, umujyi wa Kigali, igihugu n'u Rwanda, ni muri East Africa. Mbere y'uko nkomeza abanza umenye ko rikeri ya mbere mu gihugu cy'u Rwanda yitwa Service Gin. Service Gin rikeri nziza ya mbere rwose, yongera akanyabugabo, ikora neza, yongerwa mu karere ka Musanze mu isantere ya Byangabo, ikemwa n'u Rwanda rwa Nopa Limited. Kuyirangura ni 0 7 8 7 2 3 3 0. Ukamenya ko energy nziza ya mbere original yitwa Sana Energy Drink. Ikindi kandi ugomba kumenya ko ahantu heza ugana kugura amakoti ukagenza fresh cyane bitwa Elite Dry Cleaners bari mu karere ka Musanze, aho bita Karisimbe. Aha ngaha twaje mu iburanisha ku bujurire bw'ubushinjacyaha kuri Bishop Harerimana Jean Bosco ndetse n'umugore we Nsengiyumva Jeanne, aho bari baburanye ariko bakaza kugirwa abere cyangwa se bakaza kurekurwa by'agateganyo n'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro ruherereye hirya mu Kagarama, hafi neza n'umurenge wa Kagarama. Ngiye kubabwira ido nido y'ibyabaye byose uko byagenze kugeza kuri isaha ya none ku isaha ya saa 8:41. Ibyo byifashe gutanga ku rukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge byari bimeze gute, kuki ndahangaha byagenze ute? Njye ubwanjye nageze ku isaha y'isaha 2:00 niba nibuka neza, nari mbabeshye, nageze ku isaha y'isaha 3:17 nageze nakerera 7:17 yose. Hanyuma Bishop yageze ku isaha y'isaha 2:42 7:17 nibuka neza cyane, bivuze ko nawe yakerewe umukuntu. Tuhageze haje kubaho gutinda ku gutangira kw'imanza zateganyijwe muri rasare twari turimo bitewe n'impamvu runaka tutazi z'abacamanza cyangwa se inteko iburanisha muri rusange. Ariko twategereje twe nk'abanyamakuru turavuga duti
kama mbaya mbaya ikiba cyose abanyarwanda turabakunda abanyarwanda n'abana beza tugomba kuvangaha tubabwiye buri kimwe cyose cyaranze iburanisha cyangwa se rubanza rwa bwana Bishop Harerimana Joseph Harerimana Joseph yangiye mate kandi atabariwe Joseph Joseph Harerimana Jean Bosco yaje yambaye neza nk'ibisanzwe yari yambaye imyenda y'umukara nk'uko mubibona n'umusara mwiza wa zahabu icyo bita gold cyangwa se all umeze neza cyane muremure kabisa ubona ko yaje yifunze cyane ku isaha ya 6:25 nibwo nteka iburanisha ngo ndavuga umucamanza ndetse n'umwanditsi w'urukiko binjiye ahangaha muri sale yari buberemo urubanza rwa Bishop Harerimana Jean Bosco ikindi kandi bwo ku isaha ya 6:26 abametri cyangwa se abunganira mu mategeko bwana Harerimana Jean Bosco ndavuga Bishop nibwo bejye imbere ndetse n'ubunganira n'umukiriya wabo ari we Bishop Harerimana Jean Bosco begera imbere nk'ibisanzwe umucamanza atangira avuga ko umushinjacyaha wari ufite rura rubanza rw'abadahari aribuze kuboneka saa 8 abanyamategeko ba Harerimana Jean Bosco bavuga ko batari kwishimira ibyemezo batangira kuganira n'umwanditsi w'urukiko wandavuga umucamanza bamaze kuganira umucamanza aravuga ati araboneka ku isaha ya 7:40 aravuga ati saa 7:40 zuzuye at the top top zikigira mu kadomo gutya mwese mbabone ahangaha nibwo iburanisha ku bujurire bw'ubushinjacyaha kuri bwana Harerimana Jean Bosco buri butangire hari umumetere umwe wa wundi w'inzobe abantu barujemo bararuzi harimo umuremure cyane akabamo n'undi mugufi umuremure bayeho n'umwarimu mu mategeko yigishijeho yahagurutse aravuga ko impamvu zigeze zitandukanye bisobanura umucamanza umucamanza mubwira ko bishoboka ko nubwo izo sataboneka kubera ko ari babiri ashobora kuza cyangwa se ntaze ariko wundi we akaba yaruburana wa metere muremure ahitaguruka nako ahita amera gutya yite nako akundi pasta kuruta yagira gutya ariko ntabwo ageze gutya yageze nka gutya aravuga ati ibi ni uguhimana ibi ni agahimano k'ubushinjacyaha cyabanza aramubwira ngo ntago twajanga guhimana twajanga gutanga ubutabera bwana metere koresha iyo mvugo aravuga ati oya ni agahimano ni gute niba umushinjacyaha yaraziye turi buburanire ajya kuburana izindi manza ko namubonye muri sare ya 5 amagambo ndi kuvugana umushinjacyaha yavuze nako no mu metre we yavuze namubonye muri sare ya 5 niba ndamubonyemo ntabwo yarazi ko turi buburane ku buryo ajya kuburana izindi manza akibagirwa bwacu ruhari umushinjacyaha ati mucamanza ati oya ntagaragaye mano wikabye batangira kuvugana wese avuga ingingo abwira mu metre avuga umucamanza amubwira umwanditsi avuga hari byo bavuganagaho umeze bimeze nkaho batarimo kumvikana mu kuganira kwabo metri yagize ati umushinjacyaha ari mu yindi sare muri 5 nasoza izo manza zindi se byibuze ari buboneke cyangwa se ari bugaragare umucamanza ati kanjye kubabaza metri ati uri umucamanza ni wowe uyoboye iburanisha ni wowe ukwiriye gufata umwanzuro metre akomeza kugenda ndabyita guterana amagambo ndabyita kugenda avugana n'umucamanza ariko meze nk'abatumvikana umucamanza ahita akora icyitegeko rigomba gukora aravuga ati metre icara noneho urukiko rutegetse ko wicara wawo metre atajya gutya ngo sawa nyine ndagiye birangira umumetre ageze gute yicaye mu kwicara umwanditsi w'urukiko yahise asohoka ajya muri sale ya 5 kuganira n'uwo mushinjacyaha abenshi muri twe nk'abanyamakuru twatwegeranye n'abandi bantu twatwegeranye bumva urubanza twumva ko byanga byakunda ari ukurusubika rukazaho ku wa 4 ariko umwanditsi w'urukiko yavuyeyo araza aganira n'umucamanza mu kuganira bafata umwanzuro w'uko ku isaha ya 6:40 aribwo buri buze kuba
natwe turi kubura twa turasohotse tujya kuba turi kunywera amata asabise jini hano haruko kwisaha isaha y'umuntu 40 katwageze muri sare nagomba kuberamo urubanza rw'ubuje rw'ushya cyakuru uyu nguyu bishimana Jean Bosco twageze mu rwose kubariza mbategeko nk'uko byari bimeze ikimenyimenyi n'umushinja cyaha izo saha yari yagezemo ku isaha y'isaha 8:05 ubwo umucamanza yinjiye mu kwinjira turahaguruka nk'ibisanzwe umuntu amera turicara arangije aravuga ati abanyamakuru barahanganye bamanze bigaragaze nanjye n'ubushomotsi bwanjye mageze gutya wowe urinde Tiens, téléphone, il y a un petit. Il y a un petit. Il y a un petit. On a comme il commet. Il y a un petit. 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 Rubanza rwa Bishop Harerimana Jean Bosco rwashyizwe mu mwezo bitewe n'uko hari buvugirwamo ibijyanye n'imyanya ndangagitsina abari mu cyumba bimyoje batingondo bitewe n'uko umushinjacyaha yaramaze kuvuga ko hari ibyo bakuru biri buvugirwaho ngaho umushinjacyaha yabwiye urukiko ko urubanza rurimo imico mboneza bupfura bityo asanga urubanza rukwiriye kubera mu muhezo umucamanza abajije bwana Bishop Harerimana Jean Bosco n'abamwunganira babiri bavuga ko nta kintu bibatwaye kuba rugiye kubera mu muhezo ntacyo bitwaye nta kibazo gihari fade mukomere cyane turashima gitari merci beaucoup ati ntacyo bitwaye Bishop Harerimana rero agiye kuburana ku bujurire bwatanzwe n'ubushinjacyaha nyuma byo kutanyurwa n'umwanzuro w'urukiko rw'ibanze rwa Kicukiro mbibutse neza ko kwa 31 Mutarama nako ukwakira 2024 nibwo urukiko rwategetse ko Bishop Harerimana Jean Bosco n'umugore we Mukansengo Imva Jeanne barekurwa by'agateganyo barekuwe nyuma bari bemeye gutanga ingwate icyo gihe ya miliyoni 63 zose z'amanyarwanda apanye z'amadolari z'amanyarwanda tubutse ko Bishop Harerimana Jean Bosco n'umufasha we Mukansengo Imva Jeanne bakurikiranwe byari byo bitatu birimo kwesha ikintu cy'undi hakoreshejwe uburiganya gukangisha gusebanya no kwangiza nako gukwirakwiza amafoto y'imikoreshereze y'ibitsina agabo namwe bagore urubanza rurarimbanyije sinabwira ibyo ntazi uko mbabwira ibyo nzi ibyo niyumvishe n'abatwihange amarido bashyizeho birahuri bafunze niyo nakumviriza nta kintu nakumva ariko wenda amaherezo turamenya ibivugiwemo ariko nabonye umucamanza w'uyu munsi yakunda gutanga tariki 21 gusoma ko urubanza bakamegeze numve niba aribwo bari buze batange amakuru ndaza kuyamenya ninyamenya turaza kubabwira kuri Instagram yacu ya Fride TV Rwanda njyewe ndi P Onika Suez Nixi Hambaga Atoroka tavuga ari insoro sashinga fundasho project PZ sombrero yo boy yo dandeka san san boy service jean basumba sumba sumba boy kemesta kubu kubu.